yateye ntusigadura cyana umeke ndaguheka urunana rw'impinduka urunana dukeneye ndende gihanga mu mutwe musenye umukozi umwe iwacu niyo bigwa abana b'umusozi i Rwanda n'amarira gusa urunana rw'impinduka urunana dukeneye ndende gihanga mu mutwe musenye umukozi umwe giwaga ibibondo ntibigira kibera inka zirakamutuzi amata yabaye amaraso ndaje wari umwana we none Imana yagutumye nindeze tugusoze ndaje dufatanye inzira urunana rw'impinduka urunana dukeneye ndende gihanga mu mutwe musenye umukozi umwe ndinda warunana we u Rwanda turubogore agafuni nako gahere utuzi ducibwa iwacu i Rwanda ibihaza inka zikaza nyayo amazi nkahumamurwe inzari zirekurama urutoki rutanga isaka umutobuzi utuzi umugongo mugari urimo by'uw'Imana urunana rw'impinduka urunana bene gihanga urunana nyarwanda urunana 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 ruraganje ganga nyakuganga ganza nyakuganza ganza urunana nyarwanda ruharanira impinduka banyarwandakazi rero twongeye kubasuhuza ni mu kiganiro cyanyu mukunda urwatubyaye gitambuka buri wa gatatu mukakigezwaho nanjye umuhoza Benoit mfatanyije na mugenzi wanjye Aniseti Karege twongeye rero kubifuriza umunsi mwiza kandi n'amahoro y'Uwiteka Imana ikomeze ibagire neza aho muherereye hose ni saa moya ikiganiro cyanyu kitambuka i Kigali mu Rwanda i Paris mu Bufaransa mu gihe rero tutatangira kuganiriza abadukurikiye
nagira ngo mbanze numve mugenzi wanjye Anicet Karege ko yamaze kwinjira muri studio twumva neza. Abo ni umwanya wo gusuhuza abadukurikiye, noneho dutangire ikiganiro cyacu nyirizina. Anicet Karege, niba utwumva, suhuza abadukurikiye. urakoze cyane muvandimwe Benoit, ndakuramukije cyane, nizeye ko umeze neza. Umeze neza Anicet, nawe kandi nizere ko umeze neza. Icyumweru gishize twari dufite akazuba, ubu noneho dufitemo amahumbezi, nta zuba rihari, hari akavura gakeya, ndetse umuntu ntiyabura kuvuga ko hameze neza cyane. Nibyo rwose, hameze neza. Mu cyumweru gishize izuba ryari ritumereye nabi, ubu ngubu hatangiye kuzamo amafu, umuntu arahumeka, umuntu araryama agasinzira. Ubwo rwose ubu ngubu ibintu bimeze neza. Ndagushuje rero muvandimwe Benoit, reka nongere nsuhuze na bagenzi banjye bari ku buhanga bw'ibyuma, nizere ko nabo bameze neza kandi ndabifuriza amahoro asesuye. Reka nongere nsuhuze n'abandi bose badukurikiye, abantu badukunda bakurikira ibiganiro byacu, ari abadukurikiye ubu ngubu, hari n'abazabona umwanya wo kudukurikira nyuma, bose ndabaramukije cyane. Nkaramutsa nanone kandi abayoboke b'urunana nyarwanda ruharanira impinduka n'abanyarwanda bose muri rusange, bose ndibwira yuko ibyo tuvuga bibareba, kandi nongera kubashishikariza yuko bajya batubwira uko babonye ibyo twavuze, bakatwohereza ubutumwa, bakatunenga cyangwa bakadushima, bakaduha ibitekerezo cyane cyane kuko turabikeneye. Ubwo rero urakoze Benoit, ikiganiro sinshidikanya ko kiri butungane. Urakoze cyane muvandimwe Anicet Karege, nanjye ndagusuhuza cyane, nkwifuriza amahoro ya Nyagasani, kandi nkwifuriza igihe cyose guhorana amahoro, guhorana umugisha w'Uwiteka, ukomeze ugira ibyiza bikomoka ku Mana, wowe ndetse n'umuryango wawe. Ndasuhuza rero nanone mugenzi wacu dufatanyije ku buhanga bw'ibyuma ku mugabane w'Uburayi, nkanasuhuza abadukurikiye hirya no hino, ndetse n'abazadukurikira haba kuri radiyo yanyu, radiyo Iteme ku murongo wayo wa Block Talk Radio, ndetse na YouTube, n'abandi bashobora kudukurikira biciye mu zindi nzira zitandukanye. Hari n'ababyumva bakoresheje za audio zigenda zitangwa na bagenzi bacu. Abo bose aho baherereye hose, Uwiteka akomeza abagire neza mu bihe nk'ibi. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, nk'uko bisanzwe iteka tubagezaho amakuru. Uyu munsi nanone turongera tugaruke ku makuru aranga igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ntabwo turimo tutumira cyane abatumirwa, kubera ibihe turimo cyane cyane, aho ubona ko igihugu cyacu gihora gihinduranya sisiteme yo kuyoboramo abanyarwanda. Usanga abanyarwanda bameze nka ya matungo ajyanwa mu ibagiro, niyo usanga akenshi uburenganzira bwayo akenshi buba budahagije. Niyo mpamvu rero usanga tugaruka cyane cyane ku makuru aranga igihugu cyacu cy'u Rwanda. Haba harimo impuruza, haba harimo n'uburyo bwo kumenyesha hirya no hino abanyarwanda kugira ngo bamenye ko ibintu byifashe. Uyu munsi rero turagaruka cyane cyane ku butabera bw'u Rwanda, tunagaruke ku mafuti akorwa na leta y'u Rwanda ibicishije muri ambasade zayo ziri hirya no hino. Ndaza no kuboneraho umwanya wo kugira icyo mbabwira by'umwihariko ku giti cyanjye. Uyu munsi ku itariki rero ya 23 z'uku kwezi kwa gatandatu, birumvikana amakuru tugiye kubagezaho niburana cyangwa se ihamagazwa nanone rya madamu Idamange. Turaza kuvuga ku bintu bimeze n'ukuntu ibintu biteye. Turaza no kuvuga kuri umuvandimwe Karasira Aimable nawe wagombaga kuba yaritabye ejo ku munsi wa kabiri, nawe utamerewe neza, avuga ko ubuzima bwe buri mu kaga. Nibidukundira turaza kwiyambaza muri studio badushakire audio zimwe twabashije kubona zikomoka ku banyarwanda bari hirya no hino nabo bakoresha imbuga nkoranyambaga, kugira ngo
tusesengure cyane cyane ku bintu birebana n'ubutabera ndetse n'akarengane gakomeje kugwa ku banyarwanda. Tudatinze rero turatera kuri madamu Idamange Iryamugwiza Ivona. Ni umudamu mu by'ukuri umaze kuvugisha leta y'u Rwanda, umuntu atatinya kuvuga amangambure. Amangambure ni amagambo menshi adafite ishinge na rugero, akenshi usanga haba harimo gusubiranamo, umuntu wivuga yisubiramo cyangwa se avuga ibintu bitajyanye n'umurongo muzima. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe Aniseti turi kumwe tugiye gusobanurira abanyarwanda uko byari byifashe mu rukiko aho madamu Idamange afungiye mu mujyi wa Kigali muri gereza ya Mageragere, aho yagombaga kuburana bakoresheje iterambere ku buryo atagombaga kuburanira mu rubanza nyirizina aho rwagombaga kubera i Nyanza, aho urukiko rwagombaga kubera cyangwa se urubanza rwagombaga kubera, aho ubushinjacyaha bwahise busaba yuko urubanza rugomba kubera mu muhezo. Urwo rubanza rwagombaga kubera mu muhezo, madamu Idamange yanze kwemera uwo muhezo, asobanura neza yuko bidashoboka. Impamvu y'ibyo byose ni umushinjacyaha cyangwa se ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwavuze yuko kubera impamvu buvuga yuko ngo perezida ari umuntu udasanzwe, ngo Idamange yamutukiye ku ruhame, kubera iyo mpamvu ntabwo bashobora kongera kwemera ibintu birimo gutesha agaciro ubutegetsi bwangisha rubanda abantu bameze nka Idamange. Iyo niyo nzitizi cyangwa se n'izindi nzitizi zagiye zigaragaza ko Idamange adakwiye kuburanira ku karubanda. Madamu Idamange ufite imyaka 42 kugeza ubu ngubu, afite abana 3 niba nibuka neza, akaba yarafashwe aregwa ibyaha mu by'ukuri umuntu yavuga yuko byakagombye kumushyira ku karubanda kugira ngo bibere isomo n'abandi banyarwanda bashobora kuzatinyuka gukora ibyo byaha, cyangwa se ibyo yakoreye ku mbuga nkoranyambaga, ni ukuvuga imbaga z'abantu benshi bagiye bakurikirana ibyo byaha by'uwo mumama cyangwa uwo mubyeyi, bagombye kubyumva kuko ntago ari ibintu byakorewe mu muhezo, ku buryo ibyo bihano byagombaga kumvikana ndetse no kwiregura kuriya mubyeyi kwagombye kugaragara cyangwa kukumvikana hirya no hino. Ibi rero nibyo Idamange yahakanye, ndetse n'umunyamategeko umwunganira akavuga ko turagenda tubisubiramo, avuga ko mu by'ukuri bidakwiye ushereranyije n'itegeko nshinga ry'u Rwanda uko riteye, ko umuntu afite uburenganzira bwo kwiregura kandi akaburana uko abyifuza. Aniseti uri umwe mu bantu bagiye bakurikirana ikibazo cy'uyu mubyeyi Idamange Ivona Iryamugwiza, aho yagiye asobanura ibintu byinshi nk'umunyarwanda ubifitiye uburenganzira bwo kwisobanura cyangwa kuvuga ibyo yumva atekereza. Kuri we arafatwa arafungwa, uburyo yafashwemo ni uburyo nanone umuntu atahora avuga, yahora avuga ko u Rwanda rutubahiriza amategeko, byagiye bigaragara, twagiye tubisubiramo inshuro nyinshi. Uyu munsi rero yagombaga kongera kuburana, aho ubushize nanone atabashije kuburana kubera nyine nanone imbogamizi n'inzitizi zakomeje kuza, kuko uyu mubyeyi yifuza kuburanira ku mugaragaro. Aniseti utekereza ko ari iyihe mpamvu leta y'u Rwanda ikomeza kwanga kuburanisha uyu mubyeyi ku mugaragaro? Reka mbanze ngukosoreho gatoya, wibeshye mu bihe yagombaga kuburana ejo, ntabwo ari uyu munsi. Hanyuma icyo navuga kuri Idamange gatoya mbere y'uko wenda ninjira ku kibazo umbajije, ni uko uriya mubyeyi kugeza ubu ngubu mu gihe gito yagaragaye ku rubuga rwe rwa YouTube yashyizeho agatanga ibitekerezo bye, ni umuntu wabashije gusa n'uhuza abanyarwanda. Abari mu gihugu simba avuga kuko batemerewe kugaragaza icyo batekereza, ariko abantu bari hanze
ntabwo umuntu yaba abeshye avuga ko n'ubundi bafite ibintu byinshi nabo badahuza. ndavuga abantu bavuga ko baranira impinduka, hari ibintu byinshi badahuza, ariko nibura icyo ngicyo cy'umudamu witwa Idamange Iryamugwiza Yvonne bagihuriyeho. Impamvu bagihuriyeho ni kimwe bisa, hagiye habamo imyigaragambyo myinshi nanone ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane kuri Zoom, basaba yuko umuntu yarenganurwa, nuko yahagurutse aharanira demokarasi ku buryo bugaragara. Ikintu azira kugeza uyu munsi, ikintu afungiye, ni uko yatanze ibitekerezo bye. Umuntu wese rero usobanukiweho gato cyane, ntabwo mvuga abadogiteri cyangwa abalisansiye bize amategeko, ndavuga umuntu wese ubashije kugira ikintu cy'inyurabwenge, ufite umutima utamukomanga cyangwa se umutimanama, azi neza yuko Yvonne Iryamugwiza ziri ibitekerezo bye, kandi ko ubundi ahantu hari demokarasi ibitekerezo by'umuntu atabihanirwa. Ni icyo bamufatiye, nta kindi. Yavuze uko abona ibintu mu gihugu, kuri covid, ku bindi bintu harimo n'ibyerekeye na jenoside n'iki, baramufata baramufunga. Nabamufunze bazi yuko bamurenganya kuko yatanze ibitekerezo bye. Kuri bo wenda bumva kutamufunga ari uguhurwaho abandi banyarwanda banyotewe no gutanga ibitekerezo byabo nk'uko amategeko abibahera uburenganzira, nk'uko amahame ya demokarasi abyemera. Yvonne rero Iryamugwiza Idamange arafunze, afungiye ibyo ngibyo, ariko nagira ngo mbanze mvuge gusa ko ari umuntu wabashije guhuza abanyarwanda. Icyo ubwacyo ni ikintu gikomeye cyane. Hari na benshi bemera ko ashobora kuzaba umusemburo wa demokarasi nyayo isesuye. Ibyo yagombaga kuburana ejo ni urubanza mu rubanza. We arasaba yuko aburanira mu ruhame, bakabimwangira. Icyemezo cyafashwe ejo n'urukiko ni uko banze yuko aburanira mu ruhame. Ibyo ubwabyo akaba ari skandale muri demokarasi, kubera ko ahantu hafite amategeko akora, mu itegeko nshinga buriya ry'u Rwanda ugiyemo, bakopora ibintu byanditse mu mategeko mpuzamahanga, mu itangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, muri Pacte Internationale des droits civils et politiques, babivanamo babishyira mu mategeko y'u Rwanda, biranditse. Hari n'andi mategeko biri muri iri tegeko nshinga, bavuga ko urubanza rw'intabera rubera mu ruhame, kubera ko ubundi burya ubutabera butangwa mu izina rya rubanda. Bavuga justice pour le peuple et par le peuple. Donc uburyo umucamanza yari heriya abahagarariye inyungu za rubanda, rubanda akaba ari imanza, kandi urubanza rugacibwa mu nyungu za rubanda. Ubundi iyo niryo hame rya mbere, ni uko kugira ngo bigaragare yuko urubanza rugiye kuba mu bwisanzure kandi ko nta muntu uzarenganywa, ni uko rubera mu ruhame. Hari gusa amarengayobera exception aba kuri iryo hame, ni ukuvuga wenda hari ibijyanye n'inyungu rusange, bavuga inyungu rusange intérêt général, barareba bakavuga bati hari ibintu bituma umutekano uhungabana, hari ibintu bijyanye n'umutekano cyane cyane, cyangwa se bibangamira ubumwe bw'igihugu, nkeka ko ari nacyo bashingiraho. Cyangwa se hakaba n'ibindi bintu bishobora kuba bijyanye n'umuntu wahohotewe, guproteja ubuzima bwite bw'umuntu na vie privée, n'ibyo ngibyo. Urabona nk'iyo umuntu yafashwe, nk'umudamu ufashwe ku ngufu, hari igihe bavuga bati ibi ntabwo twabijyana mu ruhame, ibyo biba byumvikana. Niba urubanza rurimo abana batoya baba mineur, bavuga bati ibyakorewe umwana ntabwo tubijyana mu ruhame, birumvikana. Bareba ibyo bafashe rero n'ibyo ngibyo by'inyungu rusange, ngo bihungabanye umutekano cyangwa se bibangamiye ubumwe bw'abanyarwanda. Ariko nagira ngo ndibutse icyo mpereho mu kanya, uvuga ko uriya muntu nta cyaha yakoze, watanze ibitekerezo bye gusa. Kuzana rero urumva ibintu by'urukozasoni, ngo perezida ni umuntu ukomeye cyane, ngo kandi Yvonne Idamange yamutukiye mu ruhame.
wazanye umwavoka cyangwa buriga singuciye mu ijambo mbabarire, reka ngusomere mu ncamakeya ucyaha buvuga, hanyuma wumve n'igisubizo cya Idamange, noneho uhise ubihuza. Ubushinjacyaha bwavuze ko bufite impungenge ko iri buranisha rikomeje mu ruhame ryabera Idamange urubuga rwo gukomeza ibikorwa bye byo gupfobya jenoside, kwamamaza ibihuha no gukomeza propaganda ye yo kwangisha abaturage leta. Bivuga ko Idamange asubiyemo ibirego aregwa mu maso ya rubanda byakurura umutekano muke, ko ku nyungu z'umudendezo wa kambisubiremo. Bivuga ko Idamange asubiyemo ibirego aregwa mu maso ya rubanda byakurura umutekano muke, ko ku nyungu z'umudendezo wa rubanda uru rubanza rwaburanishwa mu muhezo. Umushinjacyaha ati perezida n'umuntu udasanzwe. Idamange yamutukiye mu ruhame, none murashaka ko urukiko ruba umuyoboro we, akongera gutesha agaciro ubutegetsi bwangisha rubanda. Ahangaha ni umushinjacyaha. Rero reka wumve uko Idamange yamusubije mu ncamakeya. Idamange yagize ati niba mufite demokarasi, ubutabera bukaba bwigenga, nimureke ruburanishwe mu ruhame. Ijambo ni ry'Abaniseti. wakoze cyane, ndumva rwose nanjye ari ibyo rero nasomye. Nyine ubwo navuga ko ari urukozasoni, none se niba Idamange hari ibintu yavuze ku mukuru w'igihugu, ni umuntu udasanzwe, bakaba badashaka yuko biba umuyoboro wo kugira ngo yangishe ubutegetsi rubanda, uyu ubitekereje wumva hatarimo ikibazo. Baje niba bumva ibyo yavuze atari byo, bakazana abavoka bafite amafaranga, bazagenda bazana abavoka, bashaka bazajya mu mahanga, bazana abavoka b'ibihanganye, babwira uwo muntu ko ibyo yavuze atari byo. Ubundi mu rukiko burya seteri de deba ni ahantu h'impaka. Mu kintu cya mbere urukiko rukora ni ukuruganiza impaka mu bwubahane ariko no mu bwisanzure, abantu bakavuga, noneho abaca imanza bakaziherera bakavuga bati dukurikije ibyo bariya bavuze n'ibyo aba ngaba bavuze, dusanze uriya beshya, dusanze uyu nguyu yaravugaga ukuri, dusanze uregwa icyaha kimuhama cyangwa se kitamuhama. Ariko bahera ku mpaka zagiwe, kanyine bya bindi twavugaga mu kanya yuko n'urubanza rubera mu ruhame. Hari ibintu burya n'abantu bakurikirana urubanza, urabona mu rukiko haba hari ahantu hagenewe abaturage basanzwe nkawe nanjye, turagenda tukicara tugakurikira tukumva uko impaka zagenze. Icyo gihe rero iyo uciye urubanza rutari rwo, abaturage baba bareba, niyo ya rubanda twavugaga mu kanya, baba bareba bakavuga bati nyamara hariya bavuze ko bavuze ibi kandi bamubeshya. Ni garanti y'uko umuntu atazahohoterwa. None barazanamo n'izina ry'umukuru w'igihugu, ni ukuvuga ko abo bantu bagiye guhohotera umuturage watanze ibitekerezo bye bitwaje izina ry'umukuru w'igihugu. Kuko umukuru w'igihugu kumuvuga nabi bishobora kuba icyaha, ubwo babyanditse noneho no gukarikatira bya bindi muri ntanga gushushanya perezida w'u Rwanda ubu ngubu bisigaye ari icyaha gihanwa n'amategeko. Ariko niba uwo muntu hari bamuvuzweho bakabyita igitutsi, ubundi hari n'ikintu cya interpretation. Urubanza rwa Idamange rushingiye kuri interpretation gusa. Ibyo bita ibitutsi Idamange ntabyita ibitutsi, nanjye simbibona nk'ibitutsi. Ibyo bita gusebanya Idamange ntabibona nko gusebanya, nanjye simbibona nko gusebanya. Noneho rero bagiye kumwihererana n'ibyo niwajya kwandika, urabona iyo baburana muravuga, hari umuvefiye wandika akajya bamwandikira n'ibyo atavuze. Uburebye abantu wabuze aha n'aha kandi atari byo yavuze. Nibwo ko Idamange uko nabikurikiye, niba ntibeshye, yize amategeko, nawe arasobanukiwe, azi ko ibintu bigenda. Avuga ati murashaka kunyihererana ngewe, mwe ko urubanza rubere mu ruhame, noneho nimumuhohotera n'abaturage bazabibona. Rubanda ya yindi duca imanza mu izina ryayo,
nayo izabibona ko mwamuhoteye ariko bo ntibabishaka. Ibintu rero byo kwitwaza ngo gupfobya jenoside, ibyo bintu byo gupfobya jenoside nyine nibyo bamushyirikaho, niyo mpamvu navugaga ko ari interpretation. Nibareke bazane abo bavoka, nawe afite umwavoka we numvise ngo yitwa Hari Mutangana cyangwa sizi we afite oya Mutangana no Karasira pardon, ariko afite abavoka bamwunganira. Bagize mpaka noneho bagaragarize rubanda yuko ibyo yavuze ari ugupfobya jenoside. Biriya rero banga ko aburanira mu ruhame, banga ko haba impaka, mu by'ukuri buriya ni ukumwima uburyo bwo kwisobanura ku buryo burambuye. Biriya nibyo bita déni de justice mu butabera, ni déni de justice. Nk'aho bamubwiye bati wowe vuga uvuye aho ntacyo uri cyo, twavuze yuko wakoze amakosa kandi ugomba kuhanirwa. Ni nk'aho bamubujije kwisobanura tout simplement. Nkaba rero numva icyo nabivugaho Benoit nuko uyu mudamu ararengana, ndatanze ibitekerezo bye, yazize yuko yatinyutse kuvuga ibyo abenshi batavuga ku mugaragaro kandi babivuga buri munsi mu matama. Bagiye kumuhohotera bamugerekeho urusyo, bamucira urubanza, azakatirwa, muzabibona. Nyine nk'uko navuze mu kanya ko abari hanze bakomeza kumusabira ubutabera, ubwo ni ugukomeza tugasakuza. Naho buriya butabera bwa kanguro bwo buzamukatira, nta kundi bizagenda, ariko buri wese arabizi ko arengana. Rero bongeyeho cyo kumwangira nuko aburana mu ruhame, kuko niyo aburanira mu ruhame bazamukatira bari abantu ntibagira isoni. Ariko noneho baranga yuko yisobanura, kuko babonye yuko azi kwisobanura. Afite n'abavoka bazi kuvuga, banabyize b'abahanga bo mu mategeko. Ntibashaka rero ko iryo jambo rijya hagaragara, bikaba bigaragaza nanone ibyo tuvuga buri munsi ko dufite mu Rwanda ubutegetsi butiye ukuri, butinyu nanjye kuvuga ngo iki haryo ari umuriro ari n'amazi n'iki gitinyi kindi. Urumva batinya ukuri cyane, niyo mpamvu banga ko bijya hagaragara. Ariko nyamara uriya mudamu byasaba n'uburenganzira bwe, bagombye kubimuha, babimwimye. Ubwo c'est déplorable, nta kundi nakubwira. Urakoze Benoit, sinzi niba ngushubije ariko ndumva aricyo nabivugaho. Oya, urimo uratanga ibitekerezo byawe, ndetse turimo tugerageza kugira ngo abadukurikiye nabo bajye bagerageza kutubaza aho batanyuzwe. Nanabibutsa yuko uri umwe mu bantu bize amategeko, uranayumvura, uranayazi. Wenda aho wari uvuze umunyamategeko wa Idamange yitwa Bruce Bikorwa, niyo wunganira Idamange Ivona Iryamugwiza. Aho yashoboye rero aho yashoboye kuvuganira Idamange cyangwa se kumuvuganira mu buryo bw'amategeko, yagize ati icyifuzo cy'umushinjacyaha kinyuranyije n'itegeko nshinga riteganya ko imanza ziburanishwa mu ruhame, uretse iyo urukiko rwemeje ko uriya uretse nsubiremo gatoya, yavuze ko icyifuzo cy'ubushinjacyaha kinyuranyije n'itegeko nshinga riteganya ko imanza ziburanishwa mu ruhame, uretse iyo urukiko rwemeje ko rujya mu muhezo rushingiye ku ubushinjacyaha nta ngingo n'imwe y'amategeko bwagaragarije urukiko bushingiraho busaba ko rushyirwa mu muhezo. Birumvikana ko uyu munyamategeko uburanira Idamange nawe yagerageje kumvikanisha ko mu by'ukuri ubushinjacyaha ibintu barimo ari ibintu by'ibitekinikano. Ikindi twabwira abanyarwanda badukurikiye, ubushinjacyaha n'ubucamanza mu Rwanda byose ni ibintu bibiri, n'abahagarariye ubucamanza ndavuga abakuriye inkiko, usanga ni ibintu bibiri bisa naho byavutse ku mubyeyi umwe, ndetse washaka kwemeza ko ari n'impanga, kuko birunganirana kandi bikora ibyo leta yasabye ko bagomba gukora, kurusha kurenganura uwaje kubitabaza, ubwo ndavuga ubutabera n'urukiko, kurusha uwaje arugana kugira ngo rubashe kumurenganura. Usanga rero ubushinjacyaha n'ubucamanza ari ibintu bibiri bifitanye isano, wavuga ko ari impanga ebyiri zihuriye mu kintu kimwe.
aha rero niho mu by'ukuri ubona yuko leta y'u Rwanda ari irimo ikoresha ikintu cyitwa imanza. Ibi bintu twagiye tubigaruka inshuro nyinshi tuvuga ukuntu u Rwanda ruba mu manza. Ntushobora kumara iminsi 3 utumva imanza z'akarengane, imanza z'ubugome, imanza zidasobanutse, ndetse n'abandi batarabona ubutabera abarigiswa n'abari mu ndi za gereza batigeze babona ubutabera baraho ngaho. Wumva ngo umuntu amaze imyaka 3 akiburana ifungwa ry'agateganyo, kandi ifungwa ry'agateganyo ubundi ntiryagombye kurenza ukwezi kose ikibazo kitarakemuka. Mu Rwanda rero hari abantu bamaze imyaka irenga 3 muri gereza bategereje kuzaburana by'agateganyo. Ngizi imanza dutegereje mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka twihute tukiri kuri iki kibazo cya Idamange tuvuga ko mu by'ukuri iki kintu ntabwo gikwiye, nkuko mugenzi wa Nyanisite yaravuze ati ibi bintu n'ubundi bazamukata, ariko ntabwo bigomba kurangira gutya. Ibi ni naho abantu bahera bavuga bati politiki y'u Rwanda igomba guhinduka. Nidahinduka hagomba gufatwa ingamba zitandukanye, ko tuzi neza yuko n'iriya leta igendera kuri ibi byose ishaka kwereka amahanga, ari nayo asubira inyuma akayitera inkunga. Twavuga nk'ibirebana n'imanza n'amagereza, hari leta hari ibihugu byo mu mahanga nk'Uburayi nk'Ubuholandi bufite amafaranga butera inkunga urwego rw'ubutabera. Saho honyine hari n'ibindi bihugu bitandukanye bigenda bitera inkunga leta y'u Rwanda cyane cyane mu birebana n'ubutabera ndetse n'amagereza. Ibi rero ni ibintu dusabwa kugira ngo tugire icyo dukora, tunasobanure ko ibi bintu bikwiye guhagarara, abanyarwanda bakabona ubutabera. Byaba bitabonetse ubutabera tugasaba amahanga ko agomba kugira icyo akora, yaba atagikoze tugasaba amahanga kwemera ko ari abafatanyabikorwa by'ubugizi bwa nabi bukorerwa abanyarwanda. Twihuta rero kuri iyi ngingo, ubushinjacyaha bumaze gutanga izo mpamvu ndetse hamaze kubona ibisobanuro ku munyamategeko wa Ivona Idamange Iryamugwiza, habayeho ngo umwiherero uwanditse iyi nkuru BBC ivuga ngo nyuma yo kumva impande zombi urukiko rwiherereye rugarutse rwanzura ko impungenge z'ubushinjacyaha zifite ishingiro, rutegeka ko uru rubanza ruburanishwa mu muhezo. Ibi ni bimwe nari ndimo mbabwira mu kanya yuko urukiko ruba ruyobowe na perezida w'urukiko, ari impanga y'umushinjacyaha uba uri muri urwo rukiko ashinja victime, inzirakarengane iri muri urwo rukiko. Ibi ni ibintu rwose bizwi ko umushinjacyaha aza mu rukiko aziranye n'umucamanza mukuru w'urukiko, bafitanye gahunda y'uko n'uregwa azarangiza urubanza rwe n'uko bazarurangiza. Ibi ni ibintu bizwi, ni nabyo dusabwa kugira ngo tugerageza kumvikanisha cyangwa se kugira ngo tugire icyo tubibwira abashinzwe gukora izi nshingano, haba kuri leta y'u Rwanda cyangwa se haba no ku baterankunga. Nyuma y'ibi ngibi rero byamaze kuzorongotana, urukiko rufashe icyemezo cy'ubushinjacyaha bwifuza. Madamu Ivona Idamange Iryamugwiza yumvise ngo ibi, yahise avuga arangurira ijwi rye ati narabibabwiye ko nta bucamanza muzampa, iyi nteko ndayihannye. Kwihana inteko cyangwa umucamanza mu rubanza ni ukwanga ko urugarukamo kubera impungenge umufiteho ngo umucamanza mu gutanga ubutabera. Ni bumwe mu burenganzira bw'umuburanyi. No kuvuga ngo urukiko rwavuze ko ubwo yihannye inteko iburanisha, uru rukiko ruzagena indi nteko izaburanisha uru rubanza. No kuvuga ngo iyo nteko ishobora kuzatangiza urubanza bundi bushya. Umuntu arafunze ayamye urukiko, bagiye gutangiza urundi rukiko bundi bushya, nabwo kandi ruzaza ari fotokopi. Aniseti, reka tugaruke kuri ingingo yo kwihana abacamanza bikarangira bahinduye umuvuno bakazana abandi bacamanza bashya. Ahangaha nakwibutsa yuko nyirubwite Ivona Idamange yivugiye ko tazabona ubutabera uko abyumva atanabyizeye. Ntituramara igihe twumvise undi muburanyi Rusesabagina Paul nawe avuga ko yihannye
umucamanza ndetse akarangiza yemeza ko yikuye mu rukiko, yikuye mu rubanza kuko atazabona ubutabera. Ibimaze iminsi bikorwa cyangwa se byaramuvuzweho uko bifuza kumukatira n'ubwo urukiko rutaremeza, ariko bigaragaza ko buri cyaha cyose yagendaga aregwa ngo yagiye agikatirwa imyaka 170, bivanyeho igihano cya burundu biba ari bamuhaye. Ni burundu uyikube n'ibyaha 9, buri cyaha ahamwa n'igihano kingana n'imyaka 170, ubikube byose hamwe. Rusesabagina Paul ashobora kuzisanga afite igihano cya burundu n'imyaka 500 na tabera bwo mu Rwanda, kandi umuntu yarashimuswe. Reka Rusesabagina tukiveho. Aniseti rero ni wowe naringarutseho. Biragaragara ko imanza za politike mu Rwanda abantu bose baziburana badafite icyizere, usibye gutakamba ukavuga ngo ndemeye, hanyuma noneho leta igafata icyemezo cy'iko igomba kugucira urubanza. Ibi bintu byo guhora abanyepolitike cyangwa se abantu basaba kurenganurwa bihana urukiko, ibi byarabaye ndetse no ku gihe cya Diane Rwigara, aho yabwiye umucamanza ati ndabibona yuko muri wowe urimo urakora akazi ariko sinkubonamo ubushobozi bwo gukora akazi kawe, kuko si wowe, kuri wowe wagombye kundeka, ariko kubera ko watumwe nta kindi, nta nicyo nanakubwira. None birongeye biragarutse, Idamange yihaniye urukiko. Ibi nanone bishatse kuvuga yuko Idamange ashobora kuzafata icyemezo cyo kuvuga ngo ni mucu urubanza uko murushaka, nawe akifata. Ibi bintu, izi manza z'u Rwanda zo guhora abantu biyama banashaka yuko izi manza bazireka zigacibwa uko zigomba gucibwa, urabona bizarangira he? Bizarangira gutanise turabivugaho iki? Benoit, ngira ngo wakurikiye ejo bundi ikiganiro cyitwa Tuganire cya Emerance Kayijuka na Ashire Kamana, bari bakise ngo abacamanza b'u Rwanda bateshejwe agaciro cyangwa barakitesheje. Niyo yari insanganyamatsiko y'ikiganiro cyabo, nanjye nari ndimo. Ariko icyo twagaragazaga iki gihe twagerageje gusobanura nuko mu by'ukuri imanza nka ziriya tubona mu itangazamakuru ni imanza za politiki, ni imanza zidakatirwa mu rubanza nako mu rukiko, ahubwo zifite ahandi hantu zipangirwa. Bapangira abacamanza bazazijyamo, hanyuma bagapanga n'ibyemezo bagomba gufata. Ni nabyo bavugaga mu kanya kandi kuko nibyo, yuko abashinjacyaha n'abacamanza baba bari ku murongo umwe. Nuko umwe akavuga ati ibi n'ibi, undi akagenda agakora sambura yo kwiherera, mbese akikozayo, wenda aragenda akinywera kafe cyangwa icyayi, yarangiza akagaruka ati ibyo mwavuze twasanze ari byo, batanabidisikiseho, kuko ntabwo ari bo bafata ibyo byemezo. Ibyemezo hari ahandi hantu bifatirwa. Ni ikibazo rero gikomeye cyane. Ikibazo biriya Yvonne Idamange avuga, ubundi avuga ati nihanye inteko ubundi bigizwe n'abacamanza nka 3, kenshi ni 3, ariko azayihana kuko wumvise ko babimwemereye. Niba namara bagende bashyireho abandi, ariko ba bantu bicaye ahandi hantu hatari muri urwo rukiko bazashyiraho n'abacamanza bameze nk'abandi fotokopi. Niyo abantu baba barabanje guhabwa. Erega ikibazo kiri hariya sekwa, hari ahantu bita strategique babona, bakavuga ko tugiye gushyira abantu bacu. Donc bari abantu bose, wajya muri pariki, wajya mu rukiko, wajya muri ministeri y'ubutabera, wakora ahandi hose, ni abantu odepa b'intore. Ni intore wa deployinga gutyo nk'uko badeployinga abasirikare cyangwa abapolisi. Mwebwe mu gihe hariya tuzajya tubabwira ibyo mukora, setu nibyo ngibyo. Nka ruriya rubanza rero ntabwo rwacibwa n'undi muntu wese. Donc bajya hariya umuntu bakamuhungeta kuri izo ntore, mbese zifite ibyambaro, aragenda agahura nayo muri polisi, ubona ko baza kumufata. Wumvise hari uwatatse ngo bamukubise icupa, nta n'uzi uko byagenze. Akajya hariya hari umufunga, ni intore, akajya muri pariki agahura n'intore, akajya mu rukiko agahura n'intore, no muri gereza acungwa n'intore. Donc nicyo kibazo kirimo.
uko babandi bacunga intore babipanze niko bizagenda. Niba bishaka azajya ahabwa icyayi mu gitondo, bazajya bamureka yoge cyangwa bimwangire. Niba bishaka baziyahuza amashuka twumve nyine inzogera yirenze. Nuko kuko abo bantu nibo bacunze igihugu ubu ngubu. Ibyo tuvuga rero ngo ni ubutabera, mu by'ukuri nta butabera burimo. Twasobanuraga amaprincipe ariho azwi normalement. Ntabwo byumvikana ukuntu ushobora kwangira umuntu kurana mu ruhame nta mpamvu n'imwe igaragara. Bazamuburanisha gutyo, bazamukundana imyaka azakatirwa y'igifungo. Abacamanza si bo bazayigena, izagenwa n'aba bantu bandi bicaye hariya mu rugwiro cyangwa ahandi hasa naho. Ni iki kibazo gihari, nta butabera dufite. Ntabwo hari cya kintu twita separation de pouvoir mu Rwanda, nta gihari na gitoya. Hari abantu gusa bapanga ibintu bakakubwira wowe yambara umwambaro uyu nguyu nawe wambara undi, hanyuma mugende mujye mushyira ibyemezo byacu mu bikorwa, se tu nta kindi. Birababaje ariko nuko bimeze marerezoma. Ubwo igihe system izahindukira nyine abanyarwanda bazarenganurwa. Ndumva aricyo navugaho Benoit. Rakoze cyane Aniseti. Uko byagenda kose kugira ngo ibintu bihinduke, nige nawe n'undi utwumva n'undi uzatwumva. Uko rero kugomba guhinduka ni uguhera kumva ko ibi bintu tutabyemera, tutanabishyigikiye na gatoya. Twamaze kubona yuko ejo bundi umugabo Rusesabagina yihannye abacamanza ndetse anafata n'icyemezo cyo kuva mu rukiko burundu. So ibyo byonyine biragaragara ko na idamange ari uko bizagenda, ndetse ko bishoboka ko n'abandi mu minsi iri imbere bazavuga bati ntabwo dushaka kuburana. Mu minsi iri imbere ubutabera bw'u Rwanda uzajya buzana abantu baje kwitwa ko baje kurenganurwa, nibarangiza bahagere bavuti nta butabera dukeneye, ahubwo dukeneye kuba muri gereza, kuko tuzi ko ubutabera bwanyu ari ukuducira urubanza rutadukwiriye. Ibi rero byatangiriye ejo bundi kuri Rusesabagina, none birashoboka ko byanakomereza kuri Madamu Ivona idamange rya Mugwiza. Birashoboka ko iki cyaba ari ikindi kintu cyaba kije gituma abanyarwanda noneho bagiye kuvuga bati karabaye, ubutabera bw'u Rwanda abazajya babujyamo bose bazajya bagenda biyemeza kutazaburana kuko nta butabera baba bakeneye. Tubitega amaso. Tukiri kuri iyi ngingo rero y'ubutabera, ndagira ngo rongere nibutse abadukurikira yuko tugiye kugaruka ku muvandimwe Bwana Aimable Karasira umaze iminsi yaragiye kwitaba mu buryo bunyuranyije n'amategeko, agafungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Yagombaga kuba yaraburanye ejo kuwa kabiri nk'uko byari biteganyijwe. Urubanza yagombaga kuburanira muri gereza cyangwa nako mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, ariko bikarangira atabashije kuboneka kubera impamvu ngo z'uburwayi. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, nk'uko twabimenyesheje mbere, umunyamategeko wunganira Bwana Karasira Aimable witwa Maître Kayitana yamenyesheje bamwe mu banyarwanda ndetse n'umunyamakuru ukorera kuri televiziyo yigenga ku mbuga kuri YouTube yitwa Primo TV ko Bwana Karasira Aimable koko yagombaga kwitaba urukiko ejo hashize, ariko atabishoboye kubera yuko yasanzwemo uburwayi bwa COVID-19. Byagaragaye yuko yatwawe mu bitaro hatigeze hamenyeshwa mu mujyi wa Kigali kujya kuvurirwayo. Ibyo bikaba bishoboka ko Karasira yarwaye ku itariki 20, bivuge ko hashize iminsi 3, no kuvuga cyangwa se iminsi 2 uhereye umunsi yagombaga kujya kuburana. Kuvuga ngo Karasira Aimable yaba yaratwawe mu bitaro ku cyumweru kuko babonaga yuko arembye. Ibitaro rero Aimable yagiye kuvurirwamo ntabwo bizwi. Ikindi kigaragara nuko Bwana Karasira ngo yagiye akagenda yongerwa umwuka, bivuge yuko Karasira yashoboraga kuba ameze nabi cyane. N'ubu ntituramenya ko ibintu bimeze.
twanabibutsa yuko leta y'u Rwanda burya nikubwira ibintu bitanu ujye umenya ko iguhishe ibintu 10. Twanamenyesha yuko leta y'u Rwanda iyo ikubwije ikitwa ko ari ukuri ugifata nk'aho ari ikinyoma. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, tutabatsindiye reka dusabe muri studio badushyireho audio ngufiya, hanyuma none dutangiye twinjiye mu kibazo nyirizina cy'umuvandimwe Karasira Aimable. Muri studio Karasira Aimable wari ufungiye kuri station ya Ribu ya Kicukiro nta kihabarizwa. Kuri ubu ari hehe? Mukurikira ikiganiro twagiranye na Maître Kayitana umwunganira mu mategeko. Mwiriwe neza Maître Kayitana? Yego mwiriwe. Hanyuma twamenye amakuru yuko umukiriya wanyu Karasira Aimable ejo atakiburanye. Byatewe n'iki? Byatewe n'uburwayi, arwaye indwara ya corona, akaba ari kwa muganga, ari mu bitaro. Ari mu bitaro hagana he? Ubushinjacyaha bwambwiye yuko ari mu bitaro bya Nyarugenge. Ubwo sinzi niba ari Nyamirambo kuko ntabwo nashobora kuhagera, ariko bambwiye ko ari bya Nyarugenge. Babikubwiye ryari? Babimbwiye ku manywa mu gitondo nko mu masaa 4 saa 5. Mu masaa 7. Mu masaa 7 z'ukuri uyu munsi ku wa mbere. Yego. Wari usanzwe umusura ukamenya uko ameze, waheruka kumusura ryari? Nagiye kumusura rero bambwira ko nyine bamujyanye mu bitaro. Ni ukuvuga ngo yagiye ejo ntabwo yagiye uyu munsi. Yagiye ejo ntabwo yagiye uyu munsi. Hanyuma umukiriya wanyu n'ubundi yarasanzwe azaburana kuri uyu wa kabiri, bivuze iki ubwo? Ubwo bivuze ko iburanisha rizimuka kuko ntabwo yaburana arwaye. Ntabwo uramenya igihe ryimuriwe? Ntabwo igihe bazakigena ejo, urukiko niko inyigo zikora ku munsi wo kwitaba nibwo bagena n'itariki. Bivuze se ko uzitabira iburanisha wenyine kugira ngo umenyeshwe igihe nyine itariki muzongera kuburaniraho? Ntabwo ari ngombwa cyane kuko ubushinjacyaha nabwo bwatubwiye yuko buzasaba ko iburanisha ryimurwa. Gusa jewe nzasaba urukiko mu buryo bwanditse, nzabishyira muri systeme ko nsaba yuko yarekurwa by'agateganyo kugira ngo akunde ashobore kwivuza, kuko n'ubuzima bwo kuba muri police station umuntu avuye mu bitaro bya corona nabwo bitakoroha. Karasira yarasanzwe azwiho kugira izindi ndwara, kandi tuzi ko icyorezo cya COVID-19 umuntu usanzwe afite izindi ndwara gishobora kumwibasira kurushaho. Nta mpungenge biguteye nk'umwunganizi we? Impungenge zirahari kuko abantu benshi bavuye muri biriya bitaro baba baragize ibibazo mu bihaha. Uburyo rero kumujyana muri police station ahantu hari abantu benshi, hari umwuka mukeya, atari ibyo kurya biyiza bishobora kumuha. Narimvuze ni impungenge zihari nyinshi cyane, ndetse kuko abarwayi benshi hafi ya bose bavuye mu bitaro barwaye corona baba baragize ibibazo mu bihaha byarahungabanye, ku buryo kumusubiza muri police station ahantu hafungiyemo abantu mu kibunge, nta mwuka urimo, nta biryo bihagije byo kuba yarya nk'umurwayi bihari, bishobora kumukugura bakaba yanitaba Imana. Bityo rero ejo tuzasaba mu rukiko mu buryo bwanditse yuko ahita afungurwa by'agateganyo akabanza agakira. Maître, uravuga ko uzasaba ko afungurwa by'agateganyo, ariko ukurikiranye imanza z'abantu bagiye bashinjwa ibyaha n'ibyo ashinjwa, ufite icyizere cy'uko kurekurwa by'agateganyo bishoboka? Kurekurwa by'agateganyo birashoboka kubera ikibazo cy'uburwayi, buya n'uburwayi bukomeye, kuko kwanga kumurekura bakagenda bakamusubiza Kicukiro muri police station agapfa, nabo na leta ngira ngo nta nyungu bifitemo kuko byazatera na speculation n'izicyamwisha. Kandi gupfa birashoboka kubera buriya burwayi bwamwica. Ashobora gupfa? Aramutse asubiye muri police station kubera uriya mwuka muke y'ubuhari, abantu benshi avuyemo afite ikibazo cyo mu bihaha ashobora kubura umwuka agapfa. Maître, umukiriya wawe wigeze umusura cyangwa yemerewe gusurwa, bimeze bite? Yemerewe gusura. Procureur General yambwiye yuko nemerewe kumusura, ndetse niba hari n'abo mu muryango we ko bemerewe kumusura bakagenda bakamubona, kandi yambwiye ko ubundi ameze neza, arimo yoroherwa,
nta mpungenge z'uko yagwayo zihari. kuba ari koroherwa rero nta nubwo biguha icyizere cy'uko yarekurwa by'agateganyo. oya birakina kuko wenda ashobora kuba yorohewe yavuye ku byuma bimuhumekesha akaba yihumekesha ariko bikaba bitavuze ko yasubira muri police station ahantu bafungiyemo abantu 70 mu bwumba butoya, uwo mwuka ntabwo yawubona. Hanyuma tugana ku musozo, turi mu bihe bya COVID-19, abandi bafungwa ntibemerewe gusurwa kubera iki uwo mwihari kuri we? Ntabwo ari umusura kuri police station, yavuze kwa muganga, ni kwa muganga. Ni kwa muganga ko wabishaka yagenda akamureba, ngira ngo ni mu rwego rwo kuganira wenda n'impuha zo kuvuga ngo ese Karasira yagiye no kuvuga ati ushaka kuba yamureba mu muryango cyangwa avoka yamusanga kwa muganga. Ubwo nta mpungenge z'uko yakwanduza uwamusura niba urwaye COVID? Izo ntabwo ari wowe wenyine zajya ku bantu bose, kuko abantu bose barwaye corona kubasura nyine urumva ni risk, ntabwo ari ibintu byoroshye. Hanyuma ibyaha ashinjwa wabitwibutsa ku musozo? Ibyaha ashinjwa ndumva atari ngombwa ngo mbivugeho muri uyu mugoroba, twazabivugaho igihe cy'urubanza cyageze. Murakoze cyane Maître kubw'ikiganiro muhaye Primo TV kandi mwihangane kubw'umukiriya wanyu. Yego murakoze. Uwo rero yari Maître Kayitana Evode, umwunganizi mu mategeko wa Aimable Karasira. Twanabibutsa rero ko urwego biratangaje, birimo amayobera, ariko hagati aho ngaho twashimira bagenzi bacu cyangwa se mugenzi wacu ukorera kuri Primo TV, tumushimira igikorwa nk'iki ngiki cyiza yakoze, ari naho tuboneraho tuvuga tuti ibintu nk'ibi bijye bibikwa kuko bizakenerwa mu minsi iri imbere. Aniseti Karege wabyumvise ngo Karasira Aimable ashobora gupfa. Si ibyo gusa ngo bafite icyizere ko bashobora kumurekura kumugumishamo iriya ndwara barangije ibihaha ku buryo yapfa. Harimo ibintu by'urujijo byinshi cyane, ariko mbere y'ibyo ndagira ngo nkwibutse ikintu kimwe mbere y'uko ujya kumpa ibisobanuro byinshi mu bisobanuro byatanzwe na Maître Kayitana uburanira bwana Aimable Karasira. Turibuka yuko mu gihe cyashize, sinibuka umwaka ariko ndibaza ko ari umwaka ushize, niba atari n'umwaka ushize ubwo nyihanganire, ntabwo nari nabiteguye, ariko ndagira ngo nibutse abadukurikira yuko umunyepolitike ukunze kwita mwiza kandi w'amahoro Sekikubo Barafinda Fred, igihe yatwarwaga na washimuswe n'inzego za RIB zimutwara kujya kumufunga, byarangiye zimutwaye mu kigo cy'abasazi cy'Indera, bagezeyo bamuteragura ibishinge, banga kumurekura ngo atahe. Aho bamurekuriye na n'uyu munsi mwaramubonye ukuntu ameze, nawe ubwe yivugiye yuko bamwangije mu mutwe. Sindi bubitindeho. Icyo nshaka gutindaho ari nacyo nshaka kugira ngo Aniseti ahereho, ni amagambo twiyumviye yuko abamutwaye bavugaga yuko bifuza uko na Karasira Aimable yazanwa Indera. None birangiye Karasira Aimable atatwawe Indera, ahubwo afunzwe mu buryo butemewe n'amategeko. Birangira uyu munsi batubwiye yuko arwaye COVID, kandi ko arwariye ahantu mu by'ukuri agomba no gusurwa. Ariko tuzi neza yuko umuntu urwaye COVID ashyirwa mu kato, adasurwa. Umunyamategeko yemeye yuko bamwemereye yuko yajya kumusura, ndetse n'abandi bantu bemerewe kujya kumusura. Banyarwandakazi, mwe mukurikirana ibyo mu gihugu cyacu, systeme y'imikorere ya systeme ya Kigali, imikorere y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, mwiyumviye uko umunyamategeko uburanira inzirakarengane bwana Karasira Aimable asobanura ibintu. Aniseti urumwe mu banyamategeko, urumwe mu bantu bakurikirana ibintu hirya no hino byandikwa cyane cyane kuri indwara ya COVID, n'amagambo uyu munyamategeko yivugiye, ndetse n'amakuru yavugaga yuko uyu mugabo wa Aimable Karasira yagomba gukenerwa kugira ngo atwarwe mu kigo cy'abasazi cy'Indera
ariko birangiye afunzwe, yagomba kuburana ejo hashize, ntibishobotse, ariko ngo hari icyizere ko ashobora kuzarekurwa kugira ngo atazagwa muri gereza, kuko iriya ndwara ifite ukuntu iba yarangije umuntu mu bihaha. Aniseti ntajya mu magambo menshi. Umaze kumva aya magambo, utekereje uko uyu mugabo yafashwe, ndavuga Aimable Karasira, uyu munsi akaba atagejejwe imbere y'ubutabera, utekereza yuko bwana Karasira Aimable amateka ye yaba arangiye uhereye itariki yafatiweho, tukazasigara tuvuga ibyo yigeze kudusobanura cyangwa twigeze kumva, bitewe na cya kintu twita yuko ari imashini ya FPR, RIB n'ibindi byose bimeze nkayo, byitwa ko bikora ubutabera mu rwego rwo kurangiza burundu abatavuga rumwe na Kigali. Ijambo ni ryo Aniseti. Ugize neza gushyiramo ikibazo cya Fred Barafinda wajyanywe Ndera, bavuga ko arwaye indwara zo mu mutwe, hanyuma aho afunguriwe akavuga yuko bamubwiye ko bazazana na Karasira. Fred Barafinda afungwa ngira ngo hari muri 2019, ariko agomba kuba arafunguwe mu ntangiriro za 2020 nk'uko babivuze. Icyo gihe rero ibyo bari babonye bashobora kumushakaho urwitwazo kugira ngo bavuge ko arwaye n'izo ndwara zo mu mutwe. Kandi kugira ngo burya baba bakina, hari abantu hariya muri ya systeme bumva ko kuba ushobora kubakritika, kuba ushobora kuvuga ko Perezida Kagame akora nabi, bo byita ubusazi. Rwose burya hari abantu babyemera gutyo, burya igihugu cyacu gifite ibibazo byinshi cyane. Ati muzazane na Karasira utinyuka kuducarangira, mbese avuga ko ibyo dukora atari byo. Ubu rero noneho muri 2021 uhereye no muri 2020 hari iyindi turufu itari uburwayi bwo mu mutwe, hari COVID-19. Biroroshye cyane kuvuga ko uyirwaye bakakujyana aho bashaka. Nta kintu na kimwe uriya mu nyamategeko yavugaga yuko yemerewe gusura Karasira wenda aho afungiye, ariko uko twabyumvise ejo bundi kuwa mbere avugana n'uwo mugabo uriya mugenzi wacu w'umunyamakuru, ntabwo yari yakagiyeyo. Wenda niba yagiyeyo uyu munsi kuwa gatatu cyangwa aragiye ejo kuwa kabiri, nabyo tuzabimenya. Ariko icyo gihe atarajyayo, bashobora kumubwira bati uzamusura, ariko akazapfa atamubonye. Ntazapfa amubonye, atazapfa wenda navuga ko umuntu apfuye, ntazapfa amubonye, ubwo ni expression y'ikinyarwanda. Ni ukuvuga ko mu yandi magambo, ahantu Karasira ari kugeza uyu munsi, abamutwaye nibo bahazi bonyine. Bashobora gutangaza ku mugaragaro yuko ari mu bitaro arimo kuvurwa corona, ariko ari ahandi hantu bafite ibindi bamukoresha tutazi n'ibyo ari byo. Bashobora no kuba ari torture, bashobora no kuba bamukorera iyicarubozo kugira ngo bamuvanemo ibintu, cyangwa bagerageza kumukonvenka ngo ntazongere kugira ibyo avuga bisebya. Gusebya nibo babivuga, ibyo avuga mbese bitifuzwa n'ubutegetsi buriho. Ibyo tuzabimenya wenda nyuma, naramuka afunguwe, naramuka ariko. Ariko kugeza uyu munsi nibo bahazi bonyine, nibo bazi n'icyo barimo kumukoresha. Ngiyeho kugeza uyu mwanya mbese nicyo ndi kubabwira, kimwe kinyemeza ko uwo muntu kuko ari mu bitaro. Nta n'ikintu na kimwe kinyemeza yuko arwaye iyo COVID-19, kuko nibyo bavuze ko Barafinda arwaye mu mutwe, ntabwo nigeze ndyemera. Nuko mfite ibintu bapanga, bagafata itangazamakuru ryabo bikabikwirakwiza hirya no hino, natwe tukabyakira gutyo. Ariko kugeza uyu mwana nta kintu na kimwe cyerekana yuko Karasira ari mu bitaro. Aho ari nibo bahazi bonyine, kuko nibo bamufite. Hanyuma rero kuvuga ngo arwaye corona, deja wari ubikomojeho mu kanya, yafashwe mu buryo budakurikije amategeko. Ni ukuvuga bya bintu twavugaga mu kanya, w'abantu bicara mu rugwiro cyangwa ahandi hantu bagapanga ibintu, batuma n'abantu, kuko muri RIB nubwo navuze mu kanya ko ari intore ziba zihari ba deploying uko bashatse muri RIB, muri parike, mu nkiko, ariko harimo abantu bize amategeko bayazi, basobanukiwe cyane.
bazi n'uburyo batekinika bagahamagara umuntu bakamufunga ku buryo bukurikije amategeko. Ariko kubera presiyo b'abantu bicaye hariya rimwe na rimwe batazi n'ibyo amategeko ari byo bashyiraho, bakoresha n'amakosa menshi. Kuko ntabwo ushobora guhamagara umuntu kuri telefone ntakwitaba umufunge. Ntabwo bibaho ubundi mu procedure yanditse mu mategeko yabo bishyiriyeho, ntabwo ibyo bibaho. Ariko barabikora kandi n'ubikoze iyo wajya kurana icyo kintu ntuzigera ugitsinda. Kuko ni vice de procedure. Ntabwo ibintu bya Rusesabagina yarahanyenyeje ngo agaragaze ko yashimuswe. Kandi n'umwana wiga mu wa kabiri primaire azi ko yashimuswe, abona ko yashimuswe, ariko ntabwo bashobora kubikwemerera. Kubera ko nibo bafata ibyemezo. Nibo bafata ibyemezo. Ni bya bintu hari akantu twajyaga twiga muri primaire bavuga ukuntu ngo intama yahuye n'ikirura bigiye kunywa amazi ku mugezi, ikirura kikabwira ako kana k'intama katurimo kuntobera. Nabagutobera gute kandi aho uri niho amazi aturuka, ahubwo ngenda nywa bivuye iwawe. Ubwo ndibeshye. Atari ku bushize umwaka ushize waranutse. Umwaka ushize nari ntaravuka, niba atari we ni bene wanyu. Kugira ngo ikirura gikunde kirya uwo mwana w'intama cyashakaga impamvu. N'abariya ni kimwe. Ni kimwe bashaka ibintu bakora amakosa menshi. Noneho wanayabereka ahubwo bya bindi bavuga ngo mu bahati ibicumuro ibyo bireguje ari byo mubaregesha. C'est exactement ça. Karese rero ni wo mufite, nibo baza aho ari. Nagenda ni nka bya bintu twavuga kwa idamange, azababwira ko wakoze amakosa mu kumufata, bazabyemera cyangwa se bazamurekura bavuge ko bamurekuye kuko abonye wenda ngo arwaye nk'uko uriya mu metre arimo kubivuga. Ariko wenda bafite ibyo bari mu kumutekinika aho bari nka kwa kundi bigeze kumujyana muri ribu ngo bakamubwira ngo ntazongere kuvuga kuri jenoside, wenda bariho kugerageza kumunegosiya. Ariko ubwo ndagerageza wenda gushaka uruhande rwiza bushoboka, kuko dushobora no gusanga ejo yiyahuje amashuka. Ikindi kibazo no problème rero Karasira tuzabimenya wenda mu minsi iza. Ariko nagira ngo nk'uko uriya mugabo w'umunyamakuru yabivugaga, tunibutse yuko yari afite ibintu yamaze iminsi avuga ko yari arwaye. N'abo bantu niba bakigira agatima gakeya nibura baca inkoni zamba, barekura umuntu ajye kwivuza, yivuza atahiwe kandi batamushyize ku kondisiyo ngo ntazongere kuvuga, kuko kuvuga ni uburenganzira bwe. Tumva ibintu bya Karasira ntashaka kubitindaho cyane kuko twagize n'akanya ko kubiganiraho. Ariko uko bimeze biriya bintu byo kuvuga ngo arwaye corona, njyewe ndabyita tekinika menwa. Ndumva aricyo navuga gusa nta kintu. Ukoze cyane Anicet Karege, nanjye ni tekinika. Ariko uko byagenda uko ariko kose ikiza gitsinda ikibi. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, mumaze kwiyumvira amagambo ya mugenzi wacu Anicet Karege. Mwiyumviye amagambo y'umunyamategeko wunganira Bwana Karasira Aimable. Nibaza ko igisigaye abantu benshi bazagenda bashingira ku bintu bimwe na bimwe kugira ngo amateka nk'aya ngaya twifuza ko agomba guhora atekerezwaho nibukwa, adufashe kubaka u Rwanda rwiza twifuza, atari u Rwanda ruri mu bugizi bwa nabi bugamije kumaraho cyangwa se kwica abantu bose batavuze rumwe na leta. Kuko uko byagenda uko ariko kose igihugu ni icy'abanyarwanda. Nta munyarwanda n'umwe utavuga rumwe n'ubutegetsi ufite ahandi hantu yagombye kubarizwa mu kindi gihugu kitari u Rwanda. Mwumve nawe agutega amatwi akumve. Ndatekereza ko byagenda uko ariko kose ko igisubizo cy'ikibazo cy'umuntu cyakwiye kuba cyumvikana. Ndatekereza ko Bwana Karasira Aimable aho kugira ngo biteze rwaserera nk'izi ngizi abantu basubiramo mu magambo kuri radiyo, kirya gihe atakavuga ati niciwe ababyeyi, yari guhamagarwa bakamubaza uko azi byagenze, hanyuma bagakurikirana bakareba ko ikibazo cye giteye, kamwumva, ndetse basanga kuko
hari uruhare ababigizemo bahari bakakurikiranwa, byaba ngombwa bagahanwa cyangwa bakamusaba imbabazi, yakwemera. Njye ntekereza ko atanazimana kurusha kumucecekesha no kumwereka yuko ari umusazi kandi yarahemukiwe. Maze iminsi ngenda nanakurikirana ibiganiro ndetse na murumuna we kugeza n'aka kanya nawe utameze neza kubera ingaruka z'amateka y'igihugu cyacu. Leta aho kugira ngo ikomeze yite kuri aba bantu, ahubwo irakomeza kubamaraho, kubica. Ibyo ni ibintu tuzagenda tugarukaho kandi tuzakomeza kwamagana. Nanatekereza yuko abahanga n'abanditsi bagombye kubiheraho kugira ngo turebe ko twakwifuza impinduka dukozaho imitwe y'intoki. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, reka twihuta nanone kuko ntituba dushaka kubatindira. Tugaruke ku kibazo kimwe cya leta yacu y'u Rwanda, aho leta imaze kugaragara ko mu by'ukuri imaze kunanirwa mu buryo bufatika, aho ishakisha ibintu byose bishoboka mu bugizi bwa nabi, mu bucuruzi bwo kugira ngo abantu bibesheho mu mafuti kurusha uko bagombye gukorera igihugu cyabo. Aha ndavuga ambasade z'u Rwanda hirya no hino, aho usanga zishinzwe gushimuta abantu cyangwa se zibereye muri bizinesi, aho usanga leta ibatuma kujya gukora akazi ahubwo ugasanga bibereye mu bindi bintu bitajyanye n'ibyo leta yabasabye. Mu minsi yashize twumvise cyangwa twagiye tubona ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga ukuntu leta y'u Rwanda, abambasaderi nako abahagarariye leta y'u Rwanda muri ambasade yo muri Afurika y'Epfo bishoye mu bintu by'ubucuruzi, ku buryo bashoye igihugu bari barimo baragiye gukorera igihugu cy'u Rwanda bakagishora mu bwambuzi, aho bakoze za fraude zitandukanye, barangiza bagahombya kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo. Byaje kuviramo bamwe mu bakozi ba ambasade y'u Rwanda kwirukanwa muri kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo. Kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo cyongeye kugaragaramo abantu badakunda igihugu nk'uko byagiye bigaragara, ubwo bafashe icyemezo bakarasa Kayumba Nyamwasa Rurepfiriya generali, n'igihe bafashe cyo kwica Colonel Patrick Karegeya baramwica. Ubu mu minsi yashize bongeye kwirukanwa nanone kubera gucuruza ibintu binyuranyije n'amategeko y'icyabazanye muri kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo. Aniseti, ibi bintu bya leta y'u Rwanda ikomeza kugenda iseba, igaragaza ko mu by'ukuri mu ruhando mpuzamahanga ishoboye gukora diplomasi, ariko ugasanga za ambasade ziraregwa ubwicanyi, ubugizi bwa nabi, ubugambanyi, none bigeze naho noneho bongera kwirukana abahagarariye leta y'u Rwanda muri Afurika y'Epfo kubera kwishora mu bucuruzi bihishe muri iki kibazo cy'icyorezo cya COVID. No mu Rwanda ni nako bimeze, nibwo bucuruzi burimo bukorwa. Uyu munsi abambasaderi bamwe mu bahagarariye leta y'u Rwanda muri kiriya gihugu cya Afurika y'Epfo barirukanwe, nubwo tutarabwirwa amazina yabo, ariko ubu bashobora kuba bari mu gihome mu Rwanda. Ibi bintu babivugaho iki by'ubugizi bwa nabi bya leta y'u Rwanda yihisha muri za ambasade zayo hirya no hino? Harimo ibibazo bibiri, kuko hari icyo uvuze mu kanya cy'abantu ngo bishe muri ibi bintu bya COVID bakajya mu bucuruzi butemewe, bagakora abantu bajyaga kugura ibintu hariya bita muri duty free, noneho bakajya kubigurisha ku bacuruzi runaka. Ibyo rero bihombya leta ya Afurika y'Epfo. Hari abantu babihaniwe ngo diplomate b'abanyarwanda baga muri Afurika du Sud, ariko hari n'undi wabaga muri Botswana nawe numva baramuvuze. Hari n'abo nabonye bavuga amazina ye, ariko ntabwo mbizi niba ari byo neza, ariko no muri Botswana byarabaye. Icyo rero ni kimwe, ni ukuvuga ni business itemewe, ni ukuvuga ibintu byo kwishora mu bucuruzi mu by'ukuri bumeze nk'amagendu, bihombya igihugu wagiye mu byo binyuranye cyane n'amasezerano mpuzamahanga agenga ibintu bya diplomasi, amasezerano y'Vienne. Ni ibintu nyine biharirwa, kandi urumva sanction bahawe no kwirukanwa na leta y'u Rwanda. Ko bitabivuga kuko buriya yaba ari ibintu wenda byo kuyihohotera, muba mwarabibonye nko mu kinyamakuru cyitwa Igihe cyangwa muri Mbaho cyane n'ibindi, ntabyo bavuze kubera yuko bazi yuko abo bantu bakoze amakosa. Wenda na leta y'u Rwanda izabahana, ariko
kutabahana bitewe n'abo ari bo, kuko niba barakoraga ibindi bikorwa yabatumye ari nabyo bavugaga nanone byerekeranye no guhungeta abandi banyarwanda, abo ngabo bo izabashaka ahandi bajyana nta kizabatwara. donc hari icyo cyaje ejo bundi twumvise cy'ubucuruzi bwa magendu, ariko noneho hari n'ikindi noneho kizwi kinakabije cyane cyo guhiga abanyarwanda, kubayigisha uruhindu. Umuntu wese nk'ibi ngibi tuvuga ubu kuri leta y'u Rwanda ni icyaha gikomeye cyane. Ubu Benwa ugomba gucibwa umutwe, abandi bose bavuga bagomba gucibwa umutwe. Ubu wasanga barashyizeho abantu bo kuduhiga kubera gutanga ibitekerezo gusa, kandi urabona n'abitangira mu gihugu nyine uko bibagendekera. Twavugaga Kaya Karasira na Kaya Idamanye. Hanze rero iyo utanga ibitekerezo byawe ukagaragaza ko utari murongo umwe n'abari ku butegetsi, ubwo igihano nyine ni icyo kuguhiga bakakugirira nabi. Kandi hari abantu benshi bagiye bapfa gutyo. Wenda hari abakomeye cyane bazwi nka ba Patrick Karegeya, ariko hari n'abandi bantu burya batamenyekana. Hari abo bagiye bashimuta, twumvise bashimuse Uganda benshi, hari abo bashimutse muri Kenya, hari uriya muhungu ushinja Rusesabagina Sankara washimutiwe mugira ngo hari ni muri Komore, ariko hari n'abandi bagenda bashimuta ntibamenyekane. Hari Mushayidi ugiye gusazira muri gereza bamukuye i Burundi. Mushayidi nta kindi kintu yazize uretse kuvuga ibitekerezo. Mushayidi nta cyaha agira, ariko baramutwaye bamukatira burundu. Biracyakomeza ibyo bintu. None rero Rusesabagina bita umuteroriste kubera yuko afite impuzamashyaka yobora, ko avuga yuko ibyo leta y'u Rwanda ivuga ibyinshi ari ukubeshya. Baramutwaye ngo ni umuteroriste wahoze uvuga ko bashaka kumukatira imyaka 120 kuba inshuro ntazi umubare. Ni ibibazo rero bitoroshye. Ambasade z'u Rwanda zirimo abantu boherezwa aho kugira ngo bakore akazi k'ubudiplomate bashinzwe officiellement, bakajya guhotera abanyarwanda, kandi bahohotera ku buryo bwinshi. Icya mbere bakora kugira ngo wenda tuzi kandi tubona ni ugushaka uburyo bakorodona abantu, ibi ngibi bita diaspora. Hari abantu bari muri diaspora wenda baze no kunyumva, harimo abazima, aho nita abazima n'abantu bumva ko bakorana n'igihugu, ibyo nta cyaha kirimo, bakakurikira gahunda za leta niba baziyumvamo nta kibazo kirimo. Ariko hari abandi bantu nabo babarizwa muri iyo diaspora bakoreshwa na ambasade mu guhohotera abandi bantu, kuko ntugire ngo umuntu bajya kumushimuta atari uko hari umuntu mugenzi we witwa ko ari muri diaspora, akenshi w'inshuti ye umutanze. Ni ibintu bitoroshye bitagoye nako bikomeye kumva, ariko nibyo niko bigenda. Turagambanirana kandi dukurikije ukuboko kwa ambasade. Bituma abo bantu bagenzi bacu bakakubwira bati wowe ugende urebe Benwa aho ari watubwire. Wenda agakora akazi ko gutunga agatoki gusa bakaza bakagutwara, cyangwa se bagashaka abantu bagutega utashye. Ushobora kwituma yindi ntuzongere kugaragara, cyane cyane muri Afurika. Kumva ngo abagizi ba nabi batazigera bamenyekana. Ariko noneho hari n'ingibi by'amarozi. Hari amarozi mu Rwanda, hari amarozi akwirakwizwa hanze muri za ambasade kugira ngo bajye guha abanyarwanda. Kumva umuntu apfuye amarabira, kumva umuntu yishwe na covid ku buryo budasobanutse, cyangwa se umuntu akaryama agapfa kandi wari uzi ko ari injege. Ibyo ni ibintu bibaho kandi bibabaje cyane. Abo bantu rero hari abantu ngira ngo ngaye abantu bo muri diaspora bakoreshwa na ambasade bakemera, ariko responsable wa mbere ni abantu bari muri ambasade nyine. Uwa mbere n'ubohereza uri Kigali babwira ati mugende muzakore gutya na gutya. Biteye isoni, birababaje cyane kubona wohereza abantu kugira ngo bajye gutsura umubano w'igihugu bagiyemo n'igihugu cy'u Rwanda, ahubwo misiyo ya mbere akaba ari ukujya guhiga abandi banyarwanda akenshi baguhunze wowe. Niko bimeze ubu ngubu. Ese très malheureux.
ubwo rero icyo nabivugaho nicyo kibazo cyari ikibazo cyawe ni uko bibabaje turabigaya twakagombye no gusaba leta y'u Rwanda kureka ibyo bintu ariko tuzi ko itazabireka nanone rero ndarangiriza ku cyo narangirije imbere ubwo bizashira ari uko sisiteme ihindutse kubona niyo solution yonyine ndagushimiye nanjye ndagushimiye aniseti twihuta rero kugira ngo tutarambira abadukurikiye uvuze mu by'ukuri uburyo leta y'u Rwanda biciye muri za ambasade zayo hirya no hino igenda ihemukira abantu bibaye ngombwa ko nibuka numvaga iki kintu uzagira igihe cyacyo cyo kugira icyo nkivugaho ariko reka mu ncamake ngira icyo mvuga kuri iki kintu kijyanye n'ubuhemu muri uyu mwaka hari ikinyamakuru gikorera mu kwaha kwa leta Rushyashya cyankozeho inkuru ivuga yuko ngo napfuye mpagaze Ben Umuhoza yapfuye ahagaze ko umuryango wanjye wanciye ngo kubera yuko njye nasebya leta y'u Rwanda kandi navuye mu Rwanda ngo nibye naricecekeye nta nubwo nigeze ngira icyo mbivugaho ariko ibyo byose byatekinitswe na ambasade y'Ubufaransa hano i Paris ndetse n'umuntu wari inyuma y'ibyo byose ni uwari umujyanama wa mbere wa ambasade y'u Rwanda nta nubwo aha ngaha ntekereza ko nabyo biba bifitanye isano n'amafuti ye witwa Yves Muneza wakoresheje uburyo bwose bushoboka kugira ngo abashe gucisha izo nyandiko zose ngo agaragaze ko arimo akora mu by'ukuri icyo kinyamakuru rero cyaranyanditse kivuga ukuntu gihamagara murumuna wanjye bakorana interview hanyuma gisohora inyandiko kicana muri YouTube kisubira muri ya magambo cyagiye kivuga ariko mu ncamakeya icyo nshaka kuvuga kuri ibi bintu by'ubugizi bwa nabi cyane cyane bukorwa na leta y'u Rwanda biciye muri za ambasade usanga hari n'igihe bamwe mu ambasaderi bitwa yuko bahagarariye ibihugu hari n'ibyo bakora kenshi batanabitumwe na leta birahari byagiye bigaragara aho usanga bamwe bibwira yuko mu by'ukuri bakora kuriya baza kubishimirwa ariko bikarangira ahubwo ari bo bishyize mu mutego byanagiye binagaragara kuko hari abantu benshi bitwa yuko bagiye bakorera leta neza ariko ku munota wa nyuma ukabona amarengero yabo ntasobanutse kubera ko baba bakoze ibintu mu bujiji cyangwa se mu buhubutsi bwo kutamenyana n'igihe abantu bagezemo cyangwa se nabo bahanganye nabo ni bantu ki mu ncamake rero nk'uko nari ntangiye mbivuga njyewe navuye mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda nca ku mupaka ugatuna ntabwo nigeze nyuraho nihishe nari mfite resepasi ndabyibuka ntabwo nagiye nihishe ko ntacyo mfite n'abana banjye mpaca nsanga n'abasirikare bamwe twakoranaga batugiye mbabwira ko ngiye muri Kenya ntabwo rero navuye mu Rwanda nihishe ubutabera nta n'urukiko rwigeze rumfata ngo runjyane mu nkiko njye kuburana nta cyaha ngira mu Rwanda cyitwa yuko naba narakurikiranyweho ku buryo kiriya kinyamakuru kinsebya giciye gusa ku muvandimwe wanjye ubwo rero nari ndimo mvuga kuri icyo kintu cyitwa kuntu leta y'u Rwanda ica muri ibyo bintu nyine byitwa yuko ari za ambasade cyangwa se bamwe mu bakozi ba ambasade bakora ibintu kugira ngo bagaragaze ko barimo bakora bitewe n'uko wenda utavuga rumwe na leta y'u Rwanda uri muri icyo gihugu bashakisha uburyo bwose bushoboka kugira ngo bamutangeho raporo cyangwa se bamukoreshe mu nzira bifuza noneho bazagaragaze ko bakoze akazi keza Aniseti Karegi rero nihuta mu minsi yashize nagiye kugira ntya mbona umuvandimwe wanjye arampamagara ambwira ati ndagushaka ubwo narimo ngerageza gusa n'uvuga mu ncamake ni wowe wari ubaye nk'ubikomezaho ndavuga ntika mbivugeho ati ndagushaka ndamubwira nti nta kibazo aransanga iwanjye ambwira yuko afite ubutumwa bw'umuntu witwa Yves Muneza Yves Muneza yari yamutumyeho ko yifuza ko nahinduka nkava mu bintu ngo byo gusebya leta y'u Rwanda nkava mu bintu bya politike kandi noneho nayivamo bakazanshimira bakanambwira ko mu by'ukuri nta kibazo mfitanye nabo niba kinahari twagerageza kugikemura nuko mbaza utubazo tumwe na tumwe ngo se naba naragiranye n'ibihe bibazo hari umuntu w'umuryango wanjye wagiranye ibibazo na leta y'u Rwanda ku buryo yishimye wenda bikaba na ngombwa ko njya gusebya ngo iyo leta cyangwa se nkayivuga nabi ibintu nk'ibyo ko niba nemeye
rwose ko bazanshima kandi bazamfata neza kugira ngo mve muri ibyo bintu. Ku mwana ndamubwira nti rero shaho reka nkubwire, uri umwana uri murumuna wanjye uranzi, ntabwo ngewe ibyo mvuga mbivuga kubera yuko mfite inzara, nta nubwo mbivuga kubera yuko hari ibyo nshaka kujya guhanganira mu Rwanda ngo njye kwicara muri iriya myanya. Ni akarengane kuko numvise kuva na kera ngomba kukarwanya nkiri mutoya. Nuko ati se ko yambwiye yuko niba uramutse wemeye guhinduka cyangwa wemeye kunegosiya nawe muguha mukavugana. Ibyo kuvugana sinaba hari ikibazo gihari, ntimuhamagaye rwose n'ubu tuvugane njye ntacyo bimbwiye ko yari ari iwanjye. Nuko umugabo muzima nyine mwereka ko aho mpagaze, ndangije mu ncamake kuko ni ibintu bishobora gutwara umwanya munini ndangutindira abatwumva, aza gufata icyemezo cyo kumuhamagara ari iwanjye, ndabyibuka ndetse ndibaza yuko n'amajwi ye nyafite. Arangije aramubwira ati mu by'ukuri ikibazo ati mukuru wanjye turi kumwe, ati wari wansabye ko namuguha mukavugana. Nuko undi ati se waganiye nawe wumvise ameze? Ati nabonye nta gihinduka. Ati mwihorere, ati buriya tuzaganira tuzashakisha ukuntu tuvugana. Mu ncamakeya ikibazo kirangira gutya, ariko murumuna wanjye arambwira ati rero ibyo bazantegeka kuvuga rwose byose nzabivuga. Byarangiye rero gute? Byarangiye bakuru bahamagara kiriya kinyamakuru Rushyashya, noneho Rushyashya ikora inyandiko zayo nk'uko yagomba kuzikora, baranabyishimira. Amahirwe yabe byose nuko ibyo byose biba binategurwa, uba ufite abantu buriya muri ambasade cyangwa se mu bantu bakorera leta bose si babi. Harimo ugira gutya agaca ku ruhande akaguha akamesaje akabwira ati shaho rero ibintu bimeze gutya na gutya, umenye uko ubyitwaramo, umenye ko ibintu bihagaze. Nuko mu ncamake rero Aniseti dufatanyije kino kiganiro nagira ngo nerekane nk'icyo wari umaze kuvuga kirebana n'ukuntu usanga leta yarashyizeho abakozi bayihagararira, ariko waza gusanga ugasanga ntabwo bazi icyo bakora, nta nubwo bazi umurimo bahamagariwe kuza gukora mu mahanga mu by'ukuri uwo ari wo. Byaje kugera ahantu rero bamaze kunyandika muri ibyo binyamakuru, umudamu wanjye yari afite ikibazo, hari impapuro yari akeneye, bimusaba yuko bamusaba ko agomba kujya kuzitezaho kashe muri ambasade. Agezeyo rero aba bifite uburenganzira, arishyura nk'uko bisanzwe. Arangije amubwira umunsi wo kuza kuzifata. Umunsi wo kujya kuzifata aramubwira ati ariko hari ahantu dukeneye sinyatire y'umugabo wawe. Ese umugabo wanjye aza mu bite muri ibi ngibi ko numva atari ngombwa? ati ni itegeko. Okay, araza arambwira namwe kuva nabo sindakandagira muri ambasade y'u Rwanda hano i Paris, ndagenda njye mu biki, ariko ndamubwira nuko nzagenda. Ubwo yari afite gahunda ya 5:00 gutyo, turagenda twinjiye muri ambasade, nayo nibagiwe n'agapfukamunwa, twinjira turicara, ariko nibuka ko ntako nagize, nongera ntumudamu arakanzana mu modoka nari naparitse hasi, nuko ndambara ndicaraho. Ukabona ko muri ambasade nyine hari ikintu kidasanzwe umuntu winjiyemo. Abantu bari barimo bakorerwa ibyo bagomba gukorerwa byose. 5:00 6:00 dutegereza umuntu ugomba kutwakira, kandi birumvikana ibyo bintu nta nubwo bisaba ko ari ukwakira, ni kuri akeye hariya umuntu agakora ibyo agomba gukora, ukabisinyira cyangwa se ukerekana icyangombwa cyawe bakemeza wenda ko ibyo bashaka kuko byemewe. Ubwo rero abantu kuri reception nyine batubwira yuko ushinzwe ibyo bintu ugomba kudufasha muri ibyo ngibyo adahari, tumutegereza. 5:00 6:00 7:00 tubona umugabo arinjiye, kutubona umwana w'umusore ukiri mutoya ufite amashagaga rwose wagira ngo nuko none warangije arinjira. Finalo maza kuza turongera turahamagara tuti ko se kujya kubwira nyine umudamu ajya kuba ati se ko twakererewe amasaha 2 twose twicaya biragenda biti. Batihangane gatoya baramuhamagara, umugabo aramanuka rwose w'amakote uhagaze ukuntu. ngo iyo umuntu avuga kuri mikoro wenda ntibyumvikana neza, yaba nayi mwandebaga ngo mbere ku muntu yaje yinjiye nuko yari ameze. Tamwitegereza murana umwana ukiri mutoya ushobora kuba yarimo ashaka kwigana ibintu ariko adashoboye. Nuko arangije hari umuntu umwe w'umunyamahanga ari kubona yuko ufite ubwene gihugu bw'u Rwanda, bahaye passport yaraje kugira ngo bamuhindurire. Aramubwira mu Kinyarwanda ngo nabasohotse. Ibaze kusanga umuntu utegereje ukamubwira ngo sohoka gatoya. Umunyamahanga ntiyabyumva. None umukobwa wakoraga kuri reception ati atari ko umuntu yumva Ikinyarwanda neza,
umukobwa bari ufata icyemezo cyo kubwira uwo muntu ngo sohoka gatoya, mbona umuntu bibaye nk'ibimutangaza ukuntu ushobora kubwira umuntu ngo busotega, kandi ubwo ni hehe? Ni muri reception, ahantu abantu bose baba bicaye ku dutebe, kubwira umuntu rero ngo sohoka. Yari umwe uhasigaye, uko aba hasigara abatekereza n'uwo nguwo ugiye ukuntu atekereza, ugahita ubona n'imikorere nk'igihugu nk'u Rwanda, ambasade, vraiment ubona ko hari imikorere ibidasobanutse mibi. Kuri jyewe nabonye ko ari ikintu kimeze nk'iterabwoba, usibye ko nta nicyo bagomba gukora. Ndatuza ndategereza nikandi uyu muntu urimo yirukana abantu, hamwirukana umugabo aragenda, dusigaramo turi babiri. Abaza umudamu ati ndite iniki kikuzanya? Ati ni impapuro zanjye hari njyewe nagomba kuzifata umunsi, mumbwira ko ntagomba kuzifata, umugabo agomba kumperekeza. Nazanye nawe rero twari dufite gahunda ya saa 5, ubu ni saa 7 nyine nibwo ubwuje ugwenda ikibazo kirakemuka. Nuko umugabo arangije yikora mu mifuka yitakuma cyane ukuntu, aturaho neza Benoit, muraho neza? Ntese burya muranze? Ati ndakuzi cyane, n'impapuro zawe n'ibyangombwa byose turabigira hano. Ni byiza, biranshimije kuko nk'umunyarwanda kumva ko kuko leta nyitaho ukaba yanamenye uwo ndi we. Ati okay, ati amakuru yandamwe nta makuru ni meza, nuko mwaduhaye randevu ya saa 5, bikaba bigeze saa 7 tukica ahangaha, dufite izindi gahunda mu by'ukuri byatuvangiye. ngo noneho ngo zana telefone yawe, ngo imuzane telefone zanyu daboro, barakora mu mifuka azatwegereye, ngo zana telefone zanyu. Hamwe nise ubwo ndimo ndasobanura nyine imikorere y'aba bantu muri ambasade, vraiment ntabwo bazi ibyo barimo bakora. Nta nubwo ushobora guhindura abantu ukoresha muri buriya buryo. Sinzi inkotanyi zo hambere niba ari zo nkotanyi z'ubu, ibyo ni nacyo kintu gitangaje, niba ari zimwe niba ari simbizi. Nuko umugabo ndamubwira ngo telefone yanjye gute se? Nibwo bwa mbere n'ubisa ahantu umuntu ajya gusaba serivisi ngo zana telefone. Ntihandi ahubwo muri za ambasade zikomeye ubundi telefone zisigara hanze, abashinzwe umutekano wenda bakazisigarana bagwani cyangwa ikintu runaka winjirana. Noneho umukozi wa ambasade umuntu nkawe uraza kutwambura telefone ngo ni kwitegeko hano riteye ngomba kuduha telefone. Ntoya ntibishoboka. Ngo ntumpa telefone yawe ntayo nguha rwose. Okay, ngo sohoka. Vuga ni sohoka kandi kinzanye n'ubundi no kugira ngo niba ari cyo ndi businye, niba ari cyo muri bumbaze ngisubize, niba ari gusohoka bita sohoka rwose. Umudamu asigaramo, ati tayataka umudamu atangira kumubwira ibyo numva wenda atari ngombwa kugira ngo mvugire kuri radio kuko biramureba ni ku giti cye. Nuko banyarwandakazi, ngaba abantu bitwa ko batuyoboye, ngaba abantu bumva ko bashaka guhindura ibintu. Ndangije ndasohoka ngera hanze, umugabo agasohokanye n'umudamu nawe amusohora nabi. Wibuke yuko umudamu wanjye cyangwa se mwibuke ko umudamu wanjye yari yishyuye deja, yishyuye ibyo agomba kubona ntiyabibona. Arangije arambwira ngo genda. Noneho arangije nkurikiye nari nje gufata urufunguzo rw'imodoka ari wari usigaranye, ahita ambwira ngo Benoit ngo nuve mu byo urimo ngo uzagaruka. Ndambwira nti ngewe rero reka nkubwire, ushobora kuba unyibeshya, ushobora kuba utaranzi. Ntariko hano ni mu Rwanda, uri munyarwanda wese afite uburenganzira bwo kwagera. Ngo urabizi se ko ari munyarwanda? Ngo urabizi ko ari mu Rwanda? Ndabizi cyane. Ngo none reka nkubwire ngo tuzagufata. Muzamfata, muzanshimuta. Singiye kubabwira ibyo namubwiye. Twavuganye mu buryo butari bushimishije hanze, ndetse nanamwibutsa yuko iyo ambasade ayicayemo umuntu wayibanjemo mbere yari umusaza bita Bihozagara. Uko byarangiye narabimubwiye, ngira ngo yaranabyumvise. Ariko icyo nshaka kuvuga Aniseti Kareki, dufite ikibazo cya leta yacu y'u Rwanda itazi gutereta abanyarwanda bayo, itazi no kwita ku burenganzira bw'abanyarwanda. Ibintu byose bihora ari mu korogo, wa mugani w'abazayirwa, guhora bakoroga ibintu nabi kandi bikamera nabi. Ntekereza yuko mu by'ukuri imikorere ya leta y'u Rwanda biciye muri za ambasade zayo hirya no hino ni ibintu usanga ari ukwirwa batesha agaciro abaturage batuye muri ibyo bihugu. Kandi wasubira inyuma ugasanga abo baturage batuye muri ibyo bihugu ni abanyarwanda bakeneye kugira ngo
bubaka igihugu cyabo neza uko bikwiye. cyo rero iteye gutya mbivuze mu ncamake ndumva nzabigira igihe cyabyo cy'ibiganiro ngerageze kwisobanura. hari ibintu bigayitse kuri leta yacu y'u Rwanda by'umwihariko kuri za ambasade zayo hirya no hino. Nidahindura imikorere yayo izajya ihora ikorwa n'isoni yo kuba ari abicanyi, ari abacuruzi, ari abantu bameze nk'abaterorisite. Uribaza kugira ngo umuntu witwa ko ari vice ambasaderi wa mbere afata icyemezo cyo kubwira umuntu ngo zana telefone, uyu muntu muri mu Rwanda yagukorera ibintu bingana iki, agatinyuka ngo pereza telefone yawe akabikubwira ubona nta n'isoni afite. Ahantu haba ari za kamera, abakozi bose bari iyo barimo bareba ibintu birimo biba. uyu ni umukozi witwa yuko mu by'ukuri ahagarara inyungu z'igihugu mu Rwanda. Umuhaye umwanya mu Rwanda yakora ibintu bingana iki, yakurasa mu kanwa, atana kwambaye telefone yakurasa mu kanwa ku kanya, ariko yatinyuka gukora ibi bintu. Ubwo rero hari abo twagiye tubiganira barambwira bati Benoit, biriya bintu byo kujya muri ambasade bashoboraga no gushimutonya. Ntabwo tugwiye gutinya bene wacu b'Abanyarwanda, ahubwo kugira ngo tubasabe kuhinduka tugomba no kubiyereka, tugomba no gukora ibishoboka byose kugira ngo bamenye yuko turi abantu tutabatinya, abavandimwe bacu. Uwo bakoreshejeho murumuna wanjye wabeshye ngo napfuye mpagaze umuryango waranciye, bazi agaciro kanjye, bazi icyo ndicyo. Ntabwo mu by'ukuri ndi wa muntu w'umusazi nk'uko bagenda bafata abandi bose, ariko ntushobora kungura kugira ngo uhindure ibintu byo mu Bufaransa cyangwa se uhindure ibintu bya organization umuntu arimo. Oya, si wo muti. Umva icyo bagusaba. Ntabwo ngiye mbasaba ngo nibampe umwanya, ntabwo mbasaba iki, nibaca inkoni zamba bayaha uburenganzira Abanyarwanda. Kuko niba abantu barafashe umwanzuro wo kuvuga ngo nibeho hareke kuba utwo tuntu tw'amafuti. Amakuru rero naje kumenya nuko uwo mugabo Yves Muneza nawe yaje guhamagazwa akaba yarajyanywe mu Rwanda, ndetse njye simbizi cyane, nta nubwo ari ngombwa kubivugira aha ngaha, ariko hari ibyo bigaragara ko yagiye akorera leta y'u Rwanda nabi bigayitse. Ndetse nkaba nibwira yuko n'abantu nk'abo ngabo bameze nk'umudamu wanjye n'abandi baba basaba uburenganzira bwabo bagomba kubona. Sinumva ukuntu umuntu yakwishyura ikintu yarangiza ntagihabwe, ukinirukanwa, wafashe amafaranga ye, ikintu ntukimuhaye, warangiza ngo urashaka yuko abantu bazaza mu Rwanda ngo baze muri ngwino urebe bamaze kubateruriza. Yaba mwari muzi n'ubwenge wenda mwari kumufata n'uwo mudamu mukamufata neza, noneho mukanamushuka, ariko mwarabinaniwe. Aho niho mutsindirwa, ntimufite ubushobozi bwo guhindura ibintu kuko mufite umutima wo kutamenya icyo mugomba gukorera abenegihugu banyu. Aniseti rero natize mu magambo menshi, bwo nari ntangiye kuvuga nyine ibikorwa dukorerwa hirya no hino muri za ambasade zacu z'igihugu cy'u Rwanda, kugira ngo ntatinda mu magambo ko turasa n'abatinze mu kiganiro. Wenda usoza mu byo twagiye tugarukaho, ijambo ni ryawe, hanyuma dusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Murakoze. Urakoze cyane Benoit, reka ngushimire cyane n'ubwo buhamya utanze, kuko butuma ikibazo dufite cyumvikana cyane. Hari ubwo abantu wenda bagira bati aba bantu barabeshya, bavuga ibintu byo mu cyuka gusa, ariko iyo uvuze ibintu we byakubayeho personnellement, nkeka ko abantu barushaho kubyumva. Ikibazo cy'abakozi ba ambasade, kandi nubwo uvuze yuko wenda hari abiyongereraho akabo, ariko niko amabwiriza abateye, ni ukuza guhungeta Abanyarwanda. Ahubwo nagira ngo nkungereho ikindi no kwihanganisha ibyo ngibyo byakubayeho, kuko ngiye nkubwije ukuri ntabwo nari kujyayo. Hari ikibazo cy'umugabo utari umunyarwanda na ambasade itari umunyarwanda, ariko wenda bakora kimwe, umugabo witwa Jamal Khashoggi. Wenda Abanyarwanda sinzi niba babitinyuka, ariko bampamagaye ngiye nahita ntekereza Khashoggi, nagira ubwoba. Kuba guhamagaye bashaka kugarura, bashaka kukigarura, sinzi niba baguhamagara muri ambasade, ntuka kujya muri ambasade, ahubwo wavuze ko basohoye umuntu wari uri muri aho ngaho kuri reception, tumva n'ikinyarwanda bati usohotse gatoya. Ndavuga nti kwa mugani niba bashobora kugira nka Khashoggi. Ikindi rero, ikibazo rero kihari
kinini cyane ni uko dufite abategetsi bumva yuko kutavuga rumwe nabo uhita uwo mwana, bagahita bakwambura ibintu byose by'uburenganzira, kuko ubwo ngubwo hari ibyo ngibyo uwo mudamu wawe ubwo nibwira ko serivisi yari agiye gushaka atayibonye kandi yarishyuye. Ariko hari n'abandi benshi bafite amakagera kuri 3 cyangwa 4 y'abantu batse pasiporo bakazibima kandi bazifitiye uburenganzira. Niyo banasubize ahantu babera gito nuko batanababwira bati we ntabwo tuzaguha pasiporo, barakwihorera ugategereza hanyuma warambirwa nyine ukabona yuko badashaka kwiguha, ariko ntabwo bakubwira ngo turayikwiriye. Ko ni abantu b'abanyamayeri cyane bavuga bati mumwihorere gusa, ugategereza. Hari n'abanzi banyura ku bantu bandi bazi nabo ntibigire icyo bitanga, kubera yuko bavuze ngo kanaka avugana n'umuntu uyu n'uyu utavuga rumwe na leta. Icyo kikaba icyaha kikwimisha ibyangombwa. Donc niba gutanga ibyangombwa kuri abaturage b'igihugu bisaba yuko uvuga rumwe n'abategetsi, urumva ko harimo ikibazo kinini cyane. Ubundi aho ndi ubu Benoit ngira ngo nawe ni kimwe, turi mu gihugu kimwe, dufite ubwenegihugu bundi twabonye bumwe bwiyongera ku bwacu bw'ubunyarwanda. Uzi yuko iyo ugiye kwaka irangamuntu cyangwa kwaka pasiporo, ntako bakubaza ngo ishyaka urimo ni irihe, ese utora Macron, ese utora Le Pen, ibyo ntabwo bibareba. Uri umuturage w'umufaransa, bakwaka irangamuntu bakareba bakavuga bati okay turaguha pasiporo, uko ibintu bigenda. Ariko wacu baravuga ngo ntuvuga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR, donc ntabwo ubona pasiporo. Wavuganye na kanaka cyo kisaba cyacu kwimisha pasiporo. Ni ibintu bigayitse cyane, tutagiye n'umwe ngibyo noneho by'ubugizi bwa nabi bakora. Nagira ngo rero wenda ubwo n'ikiganiro nyibwira ko ugiye kugisoza, ndangiza iyi ngingo tout simplement n'izindi zose, ni ukudeplora, ni ukugaya, ni ukwifuza yuko ibintu byazahinduka. Ariko icyo kintu abo bantu b'abategetsi b'i Kigali nizera ko bazatwumva, ibyo bintu babihindure. Wumve yuko ngewe uri ahangaha kandi simvuga, ntabwo ubutegetsi bw'i Kigali rwose mbwiyumvamo, ntabwo ibintu bakora mbyumva, ndabikritika kandi nzakomeza kubikritika igihe cyose batazahindura ngo bakore neza. Ariko numva quand nagombye kugira uburenganzira ku byangombwa, notamment le passeport. Impamvu ntajya kuyaka nuko nzi ko batayima, uko nzi yuko hari abandi bagiye kuzaka bakazibima. Birababaje cyane. Urakoze Benoit. Yakoze cyane nawe Aniseti Karege. Wenda gatoya ndagira ngo numvikanishe ko koko icyo gitekerezo ufite cyangwa ibyo wahome uyibajije yuko bashobora kugira nka Khashoggi, uriya munyamakuru wo muri biriya bihugu bya za Arabia Saudite. Hari ababimbwiye, hari uwo nagisha inama nambwe ati ntujyeyo, ndavuga nti reka ngende. Impamvu ya mbere yo nuko numvaga iya leta imikorere yayo ushobora kuyisoma ukayirebesha amaso ukamenya kwitewe no kwitekereza bimwe na bimwe, ariko si kuri byose. Cya kabiri, ntekereza ko nta bushobozi bafite bwo kuntiza ku bibuga by'indege y'Ubufaransa ngo bantware Kigali, ibyo ntibyashoboka. Cyakora ubushobozi nanone bwo kuba banyica wenda bakansiga muri ambasade nabwo numvaga butashoboka, kuko hari uburyo bundi nanjye nari nakoze bushobora gutuma urupfu rwanjye rushobora kuba umusemburo mwiza nanone muri politiki y'Abanyarwanda, kuko gupfa ko n'ibi tuvuga byatwicisha. Ibyo rero nari nabikoze ku buryo numvaga yuko iburwa ryanjye irengero byaba umusemburo mwiza wa politiki. Wenda abantu bashobora kuvuga ngo gute n'iki, ariko ndi umunyarwanda. Cya kabiri, ntuye kuri ubu butaka bw'iki gihugu, mbifitiye ibyangombwa byose.
kuko ndi ikiremwa muntu ntekereza yuko iburirwa ryanjye irengero ritapfa gukorwa gutyo ngo birangire gutyo nk'uko wenda abantu bamwe bashobora kuba byibaza. Ubwo rero gutinya gupfa byo ni ibintu abantu bashobora gusa naho twarenze cyane, kuko ntiwakwemera kuvuga mu mazina Perezida Paul Kagame umuvuga imitegekere ye mibi ngo uba ufite icyizere cyo kuvuga ngo abantu bazamfata neza. Ni nacyo kintu numva ngomba guhamagarira abanyarwanda ko hari ibintu njya numva abanyarwanda hano umuntu akubwira ngo abonye intore ariruka cyangwa ngo intore ibonye umuntu runaka zirirutse. Abanyarwanda dukwiye guhura tukavugana. Niba minisitiri runaka w'u Rwanda yaje ahantu ugahura nawe by'abangombwa ukamanika ukuboko ukamubaza ko ni uburenganzira bwawe. Ibintu byo gutinya umuntu wumva ugomba kubwiza ukuri byo numva atari ngombwa cyane, ngewe numva asa naho nabirenze. Ni nayo mpamvu wenda umuntu ashobora kunyibeshya aho aramutse ahuye n'undi muntu ushobora kwitwa yuko ari intore cyangwa utavuga rumwe n'into na opozisiyo uduhiga, ngiye nkahagarara nkamubwiza ukuri ko numva ko n'umunyarwanda mwene wacu. Niba dushaka opozisiyo igomba kugira imizi, nuko no mu Rwanda ishobora kubaho kandi abantu bagahurira mu nteko bagahangana bakavugisha inani na rimwe kandi bagasohoka bakajya mu mago yabo, ubuzima bugakomeza. Narabitekereje rero ibyo byose, ndetse n'uwo muntu barimo bamubwira ngo nagende, umutima wanjye warambwiye ngo ibi bintu ntabwo ari byiza. Ariko nanone ibintu biba byateguwe, uwo muntu nta nubwo bagomba kumusanga mwaho ngaho. Kumubwira byonyine ngo nagende ni kimwe mu bintu byanyerekaga ko ari iterabwoba barimo banshyiraho kurusha ibyateguwe. Iriya sisiteme rero twagiye tuzibamo, ndetse n'uriya wankoreraga biriya Ranzi, usibye no kumenya ni n'umwana kuri gihe cyane, ntekereza ko yanankurikira inshuro zingahe, ntekereza ko n'ibyo yakoraga atanabizi. Ibyo rero aniseti nibyo kuko wari ufite izo mpungenge z'ubwoba zirahari, ariko tugomba no kurenga icyo kintu, ndetse byaba na ngombwa tugatangira guharanira ubwo burenganzira uvuga bwo guhabwa iyo pasiporo y'igihugu cyawe, kuko ntekereza ko ujya gusaba ubwenegihugu bw'Ubufaransa ntabwo wigeze wihakana ubwenegihugu bw'u Rwanda. Ubwo rero niyo pasiporo ifite uburenganzira, ukeneye wenda nturakenera kujya mu Rwanda kuko mu Rwanda byaba ari ibindi, ariko uba ufite uburenganzira bwo kwitunga kuko uri umunyarwanda. Nicyo nagira ngo nse naho mvugaho gatoya, kuko n'abazadukurikira bashobora kuba babyibazaho, ariko ni igihe cyo kubwira abanyarwanda ururimi rwacu, tukabibabwira mu buryo babyumva, tukanavugana mu buryo mbona nkubone kurusha kubabwira dukoresha imbuga nkoranyambaga gusa. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, turabashimira cyane ikiganiro cyacu ko mwagikurikiye. Cyarimo uburyo butandukanye bwo kugenda dusobanura uko twumva ibintu. Namwe mufite uburenganzira bwanyu bwo kutubwira uko mwumva ibintu muciye ku mbuga dukoreraho za YouTube, za WhatsApp, za telefone twagiye tubashyiraho, cyangwa se email twagiye tubashyiriraho. Ahasigaye rero turabashimira kuko mwabanye natwe, twizera ko igihe cyose tuzajya tugerageza kubashakira amakuru n'abatumirwa buri wa gatatu mu kiganiro nk'iki ngiki Urwatubyaye. Ndashimira cyane Aniseti Karege ko twagiranye ikiganiro byiza, kandi ntegereza yuko no mu minsi iri imbere tuzakomeza kubana, ndetse tugezaho abanyarwanda ibiganiro byabo bakunda. Ndashimira mugenzi wacu turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma wadufashije kugira ngo amajwi yacu abashe kugera hirya hose hashoboka kandi hatarimo ikibazo. Imana imukugirire neza muvandimwe. Ahasigaye nakagaruka. Karasira Aimable ntagize itangiriro cyangwa iherezo, gusa ntawe uzagukungura. Amen amen, aleluya. Shitani we, ntawe uzagukungura. Wigeze intama kandi uri ikirura, ntawe uzagukungura. Witwaje igipindi ushitura benshi, utangira shuguri, utangiye ubukinduzi. Tumenye uburiwe, wibagirwa bagufashije, utubibamo mu nyangire. Shitani we, ntawe uzagukungura. Wigeze intama kandi uri ikirura, ntawe uzagukungura.
urakanduye utangiza agafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi ukoresha igitugu utubiba mu bwoba ucecekesha rubanda shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukumbura wigeze intama kandi uriterura nawe uzagukumbura nawe uzagukumbura watunyaze gakondo uhanika imisoro bamwe urabasenyera abandi urabafunga ukoresha fatuzi wongera ubushomeri wimakaza ishimutwa shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukumbura wigeze intama kandi uriterura nawe uzagukumbura nawe uzagukumbura